Hi, hi, bakunzi ba Mr. Joy nda TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu. Naho undi ubagezaho amakuru ni Mr. Joy kimwe nkuko nakijya gihinduka. Mwe w'icyo musabwa no gukora subscribe cyangwa se sabone, mutibagiye no gukora share, mutibagiye no gukanda kuri kakazo ya kugira ngo amakuru abagereho kuri gatanu kuri gatanu. Reka amakuru yacu tuyatangiriye mu mujyi wa Goma, aho umutwe wa M23 watangiye gukaza umurego, ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo umujenerali wari ukomeye mu gisirikare cya FARDC uyu bakaba bamwita Chico Chitambwe, akaba ari umujenerali ukomeye cyane mu bya gisirikare cya FARDC, akaba yaragiye kwitaba Imana muri aya masaha, ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo umutwe wa M23 ngo wari ugiye kumwivugana, ariko ku bw'amahirwe akaza gukizwa n'izindi ngabo zari zimukikije ndetse zari zimurinze, kimwe nk'uko ngo Jean Pierre Bemba yari yaramushyize ku rutonde rwo kugira ngo ajye ku rugamba asigaye ajye kurwanya uriya mutwe wa M23. Nakindi rero musabwa no gukora subscribe cyangwa se sabone ahasiga ubundi tukabona ko mudukurikiye gatanu kuri gatanu, muti bajye no kukanda ka kazogera. Nawe ndi ubagezaho amakuru ni Mr. Joy ndamwenye umwana utarasama mu cyaha Musamarian. Rero nk'uko bisanzwe Chico Chitambwe ubu ngubu amakuru amaze gusohoka nuko byanze bikunze ngo nubwo abantu batarashyiraho akadomo, nuko abantu benshi cyane bamaze kumenya ko yaba yitabye Imana, kuba ko ingabo za M23 zikaba zaba zamwivuganye. Rero nk'uko bisanzwe mu cyumweru gitaha Jean Pierre Bemba yari yaramushyize ku rutonde rw'abantu bazajya ku rugamba bakajya kurwanya uyu mutwe wa M23, ari nabwo umutwe wa M23 zari zitangiye kumwauka, ahasigaye abari bamurinze bakamuhishahisha, ahubwo bikaba ngombwa ko ingabo zari zimurinze arizo zihasiga ubuzima. Ayandi makuru tugiye kubagezaho bikimara kuba aya mateka nuko muri aya masaha ubu tugitegereje igisubizo kugira ngo tumenye nimba yabakiriho cyangwa se nimba atabakiriho, ahasigaye namwe niko tuzajya tuyabagezaho. Twavuze ko muzamukanda kazogera kugira ngo buri amakuru yose twaprodinze mujye muyabona, ahasigaye tubone ko mudukurikiye gatanu kuri gatanu. Share, comment, like ni ibintu by'agaciro kuri mwebwe kugira ngo tumenye ko mudukurikiye. Ayandi makuru nuko Jean Pierre Bemba yaje kugaragaza amagambo akomeye, ndetse n'igisirikare cya FARDC kikaba cyatangiye kugira ubwoba, ndetse bije bakimara guhura n'ibyo bibazo abasirikare bose baba bari ku rugamba muri icyo gisirikare cya FARDC abenshi bahise basubira inyuma, ndetse bibabiza kuba ngombwa ko abasigaye ari bakeya, abandi bahise bakwira imishwaro, ndetse bigiza kuba ngombwa ko abantu benshi cyane ndetse n'igisirikare cya FARDC kimwe na kimwe aho bari kucyohereza ku rugamba kikagira ubwoba. Rero igisirikare cya FARDC kiri gutangaza ko ngo byanze bikunze ngo umutwe wa M23 ngo bashobora gutera uyu mujyi wa Goma, asigaye ubundi bakaba bawigarurira kimwe nk'uko bamaze kwigarura uduce tumwe na tumwe. Rero mu makuru twabagejejeho muziko ko twabagejejeho uburyo uyu mutwe wa M23 wari warafashe igice cya Bunagana, ariko kuri izi saha bakaza kuvamo bitewe n'amasezerano bari baragiranye nuko nubwo batigeze bayubahiriza, ariko gusa nubwo bavuyemo bahasize ingabo za Uganda kuri izi saha, abaturage bose akaba ari akanyamuneza gahimbajwe umusyi. Ubu rero nk'uko bisanzwe ngo umutwe wa M23 ubu wifitiye serive confidence kugira ngo uyu mujyi wa Goma asiga wundi bazawufate bitabagoye, kimwe nk'uko ngo ingabo za FARDC ziri gukoresha aho iyo bwabaga bagakoresha inyeshyamba nyinshi cyane, uhereye nka za Nyatura ndetse za Wazirendo ndetse na FDLR na UPDF ndetse na Red Tabara, aho byose biri gukorana, ibaze nk'iyo mitwe bari gukorana, ariko uyu mutwe wa M23 ukaba kubita inshuro nyinshi cyane, byose bikaba iby'ubusa. Ubu rero kuri izi saha amakuru atugezeho nuko umuvugizi wa w'igisirikare cya Congo cyaje kugaragaza amagambo atari meza ku mutwe wa M23. Wiringoma nawe akimara kubyumva yese yandika
kuri Twitter agaragaza amarangamutima ye ndetse agaragaza n'ibintu bitari byiza mu gihugu biri kubera mu gihugu cyabo ko byanze bikunze ngo umutwe wa M23 ngo ushaka abawushyigikira mu mahoro aho uwashaka kuwusubiza inyuma nawe bakeneye kuri izi saha ndetse bakavuga ko niyo banabona uwabafasha mu buryo runaka ngo bafite kumwakira bitewe n'uburyo yaje ndetse mu yandi makuru tugiye kubageza nuko ibingibi bikimara gutangazwa Perezida Tshisekedi ubu ngubu ahantu ari atameze neza ndetse bivugwa ko byanze bikunze ngo ahantu ari na mahoro afite kimwe nk'uko yari asanzwe afite uruzinduko rwo kujya mu Bushinwa nanone ku nshuro ya kabiri wakwibaza impamvu ari gukunda kujyayo nuko akeshi ari kujya gusabayo ubufasha kugira ngo barebe ko ari cyo yakwimarira ndetse no kugira ngo bagwanye uyu mutwe wa M23 gusa ingabo za FARDC aho zimaze kugerera nuko ibintu bimaze kubayobera ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo bamwe nubwo bari kujya ku rugamba bari kujyayo bafite ubwoba kimwe nk'uko ngo uyu mutwe wa M23 ngo bawufitiye ubwoba rero Chico Chitambwe nawe uyu numuzi ko kwari umujenerali ukomeye mu gisirikare cya FARDC ndetse akaba afitemo umwanya ukomeye cyane muri iki gisirikare ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo yaba ari umuntu ngo nawe utinyitse ku rugamba ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo afite aramutse abuze muri iki gisirikare ngo nacyo cyateseka ndetse kimwe nk'uko ngo nawe ajya akunda kuyobora mu bintu byo mu rugamba asigaye ubundi akabashyira ku rutonde mu buryo runaka. Ayandi makuru tugiye kubagezaho nuko tukimara kumva aya makuru nuko ingabo za Wazirendo nono zatangiye gukaza umurego bikavugwa ko byanze bikunze ngo batangiye kwahuka mu baturage ndetse bikavugwa ko ngo bamwe na bamwe batangiye kwicwa ariko ku bw'amahirwe ngo bamwe bagiye babasha gutoroka ahasigaye bakabasha gukiza ubuzima bwabo. Rero nk'uko bisanzwe uyu mujyi wa Goma na wundi muziko ko ari umujyi nawe waza mu mijyi ikomeye mu gihugu cya Congo ubungubu umutwe wa M23 urabura gatoya kugira ngo ubashe kuwishikira ushyire mu biganza byabyo kimwe nk'uko ikomeje kugaragaza ubwitange bwinshi cyane. Umuvugizi wa M23 Beritara nawe yaje gutangaza amagambo akakaye ndetse kimwe nk'uko ngo uyu mutwe wa M23 ufite kuzafatanya Moise Katumbi akaba ashaka kwiyegereza uyu mutwe kugira ngo babashe guhirika ubutegetsi bwa Congo ariko bikaba bivugwa ko bishobora kuzaba ndetse kimwe nk'uko ngo Perezida Tshisekedi arimo amucungira hafi kure cyane bikavugwa ko byanze bikunze bishobora kuzateza indi magarara. Ayandi makuru rero nk'uko bisanzwe tubagezaho aya makuru ninge Mr. Joy ndanavuze ko nazijyambura kuri iyi televiziyo reka makuru yacu tuyasoreza hano ayandi ari bwa tugero turayabagezaho.